Bitatu ukaza nkikurira Prudence, amazi n'isabune n'ibasi, byose ari ibyanjye. Turakorera kuri buje. Iyi. Aha, ariko nishyiramo umunyu gutaburana. Nta kibazo. Alo? Wi. Umva sha, nawe gatara wakintu gitatu cyose ko kumuyede, ugasanga yiriwe ayakorera umunsi wose, njya ari ukuza nkakozamo. Ubwo urumva koko ibuye riba rivugiriza, nawe gira agatura wakintu. Harya njyewe nyiriweho ndi kucyogoshera insya, tuba turi kumwe. Ako sha, nawe noneho ndumva uyu munsi wazanye gigi ya danger. Ubu se ubu urabona nanakobotse, ntabwo ndabasha kuyifata neza. Uyirarike, ndayishyiriramo. Aya katura sha, dore ubu ndakurongora natariye nkuguyeho, ubwo urumva wakira polisi aha. Ndagutekera, natetse, wowe vayo ahubwo tugire ibyo tugira ni umuntu. Mwana, gitatu ntabwo byavamo, naremwe ho amandazi abiri uyu munsi. Gira nukatura, ubwo turahuza nyine tuvugane. Zanayo ufite, zanayo ufite. Zanayo mfite. Ariko urananyongeza ya turu y'ubushize. Yego. Ntabwo nabwo yonyirangije bitewe n'uko nari Blaze Rwanda.